Yesu nashimwe cyane, ndabaramukije mu izina rya Kristo Yesu, aho muherereye hose Imana ikomeze kubarinda no kubagirira neza. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Abagalatiya ibice 6 n'umurongo waho wa 7. Haravuga ngo ntimuyobe, Imana ntinegurizwa izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura. Ubibira mu mubiri wese ubibira mu mubiri we, muri uwo mubiri azasarura kubora, ariko ubibira umwuka, muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho. Yesu atugirire neza cyane. Haleluya. Ijambo ry'Imana ritubwiye uburyo ki Imana yihanangirizaga Abagalatiya, irababwira ngo mwirinde ntimuyobe, kuko Imana itanegurizwa izuru. Yesu adufashe cyane. Haleluya. Imana yacu ntabwo inegurizwa izuru, Imana ntiyivovoterwa. Ndashaka kubwira umuntu wahunze Imana, wateye Imana umugongo, uri kwivovota avuga ngo Mana ibyawe ndabiretse, ngo wanze kungirira ibi n'ibi. Imana itugirire neza. Gukizwa ni inyungu zawe, kubaha Imana ni inyungu zawe, kubaha Imana ni inyungu zanjye, guharanira gukiranuka ni inyungu zanjye. Yesu nashimwe. Haleluya. Imana yacu ni Imana itanegurizwa izuru. Yesu adufashe cyane. Haleluya. Imana rero ntabwo ari Imana yinubwa, urayinuba ariko ntibibuza kwitwa Imana. Yesu atugirire neza. Uyu mwanditsi arangije abivuga neza, aravuga ngo ntimubibire mu mubiri, ngo kuko ubibira muri uyu mubiri azasaruramo kubora. Yesu adufashe kandi Yesu atugirire neza. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu atwiteho, Yesu aturengere, Yesu adutabare. Mwene data, we kubiba imbuto z'umubiri, bibira mu buryo bw'umwuka, biba urukundo. Imana itugirire neza. Umwanditsi mu migani yaravuze ngo ugira umwete wo gukora neza, ngo bashaka urukundo. Yesu nashimwe. Haleluya. Reka kubiba ibi utazasarura. Imana itugirire neza. Nubiba mu buryo bw'umwuka uzasarura iby'umwuka, uzasarura urukundo, uzasarura kugirwa neza n'Imana, kandi kigeretseho Imana izaguhereza ubugingo buhoraho. Yesu adufashe. Uyu mubiri nuwubibiramo uzabibamo kwiba, uzabibamo gusambana, uzabibamo amarari, uzabibamo kwicana. Imana itugirire neza. Uzabibamo ubwibone, kandi ibyo byose bikurura umuntu urupfu, bikurura umuntu kurimbuka, bikurura umuntu urupfu rw'iteka. Imana itugirire neza. Mwene data ntuyobe rero, inzira zikuyobya ni nyinshi. Igikundi urimo kibasha kukuyobya, abo mugendana bashobora kukuyobya, umutima wawe wonyine ushobora kukuyobya, ukakubwira ngo kora iki ngiki, ngo nta kintu bitwaye. Imana itugirire neza, ariko cyane cyane uyoboke ijwi rikubwira ngo kiranuka, uyoboke ijwi rikubwira ngo gira neza, kuko ugira neza ejo ukayisanga imbere. Haleluya. Ugira neza Imana nawe ikakwibuka, Imana nawe ikagusiga igikundiro, Imana nawe ikagutetesha. Yesu nashimwe cyane kandi Yesu atugirire neza. Mwirinde rero kuyoba. Bene data, tugeze mu minsi ya nyuma, tugeze mu minsi iruhije. Bene data, abakozi b'Imana, muyoboke inzira yo gukiranuka, kandi muyoboze Imana inzira, kuko iriho kandi iravuga kandi irakora. Yesu atugirire neza kandi Yesu atwiteho. Mubibe mu buryo bw'umwuka mu izina ryera rya Yesu. Amen.